Erega iyo uri inkotanyi y'amarere ntipfa kwicwa n'ibibonetse. Honorable, muri iyi minsi dufite covid. Covid ya yumvikana bwa mbere ku isi mu Bashinwa, ariko abaganga n'ubushakashatsi nabo bemeza bikomeza kuza bivuga ngo abanyantegenke harazamo mwe mukuze, harazamo abafite izindi ndwara zihariye. Nubwo bidakuraho ko amakuru duhabwa n'abafite ubuhanga mu kuvura bavuga ko umuntu wese yakwandura icyorezo kandi cyamuhitana, ariko harabugarijwe, harimo abasaza, abantu bakuze nkawe. Wowe iyi nkuru imaze kumvikana, kandi ngo abasaza nimwe mutinya gupfa buryo? Kuko nubundi abanyarwanda bacu mugani ngo amagara aryoha aboze, aryoha aboze, iyo amaze gukura aba yatangiye kubura kandi akaryoha. Aya magara aryoshye aboze kuri wowe, wumvishe ko haje indwara yibasira wowe, ingamba ni iki wakoze kujya mvuga uti oya, aya magara yanjye aryoshye hatagira ikiyanyaga? Urumva icya mbere erega iyo uri inkotanyi y'amarere ntipfa kwicwa n'ibibonetse. Igiti kibitera ni uko ufite leta bashyizeho ingamba zo kudukora, iyo uzubahirije ibintu birakora. N'ubu twicwa n'uko abantu tutabyubahiriza, tubyubahirije babuze bati guma mu rugo, nibyo ukaguma mu rugo, bati ambara agapfukamunwa ukakambara, bati intera hagati aha ukabikora, bati karaba ugakaraba, nyamuneka nubya gukora ikintu gira alukoro wishyireho ukabikora, ugakurikiza ibyo leta yakubwiye, iyo disipline nta gituma utayitsinda. Igihe gituma rero iyo inkotanyi y'amarere ntutsindwa n'ibibonetse, ni iyo disipline urayifata, wenda nicyo gituma nkiriho. Nicyo gituma ukiriho. Ariko wowe ukuze wumvishe wumviye, ariko mu rugo ufitemo Covid, ufitemo n'abandi bana bato baraza barajya hanze, nirwa ndwana nabo, hari abajya guhaha, nirwa ndwana nabo, ariko nyine ukabamenyereza mu rugo baza bagakaraba, ukababwira uti ubwo wakoze aha na dore hari alukoro ishyireho ku ntoki, no ukabikora mu rugo, kuko mu rugo muri aho mwicara nyine, iyo bagize ubundi yavuye ahantu nyine yambura iyo myenda yabo bagashyiramo iyindi, iyo bamaze gukaraba bakiyambura imyenda yabo bagakaraba bakishyiramo iyindi, noneho muricara wenda mutambaye na masike mukaganira. Kuko iki gihe urabikora, ariko nyine iyo bari hanze kuko uri hamwe nabo. Kubera kuko ngira ngo amakuru atangwa n'abaganga, umuntu ufite imbaraga z'umubiri ashobora kuba afite iki cyorezo kikaba kitaramuzahaza ngo arware virusi, ariko akaba afite ububasha bwo kwanduza undi muntu ufite intege nke. Iyo urebye ubona aba basore n'inkumi bari mu rugo, cyangwa abantu bato bari mu rugo babana namwe, ubona afite impungenge ukabona yafashe inshingano zo kuvuga ati papa, sogokuru se, cyangwa umuntu mukuru turi kumwe hano ndarinda rwose, ukabona arabyitwararika nk'umuntu ufite inshingano zo kukurinda. Oya, ntago ibyo byo kukurinda, umuntu niwe wirinda, ntago urindwa n'abandi. Oya, bo urumva babirumvikana n'urubyiruko, ariko burya iyo hagize utyo ukahapfa, hari ubwo hagira atya wenda hagapfa nk'umwana wa 20 n'ingahe, ukabereka uti mwabibonye ko n'urubyiruko rupfa, ukanabereka mu ntuza muri Butaliyani n'ahandi ko n'urubyiruko rupfa, kuko narwo rurapfa. Nubwo wenda ruta porusantaje itangana n'iyo ntuza, ariko urubyiruko kuko bandura benshi, bituma nanone abapfa baba benshi gabaye burya bararuta abasaza bapfuye hano, kuko urubyiruko abasaza ntibanduye benshi kuko bagiye bafite iyo disipline. Ariko rero urubyiruko rurapfa kuko rushobora kugenda, rushobora ku n'urubyiruko rushobora kuba rufite n'izindi ndwara, nanone rushobora kuyandura. Icya mbere ukayigumana igihe kirekire, ukazajyayo yararekurenze ubwo urubyiruko warapfuye, kugira wibwira ngo nibikorora n'iki, ukajyaho cyangwa ukabyishira, wazagira abaganga bakanzaho ugasanga byararenze ugapfa. Urahari, hari n'urundi ruba ruri aho akaba afite n'izindi ndwara, erega ifatanya na ya ndwara urifite ikakubita hasi. N'urwo rugiriko ntugire ngo none ngo niko bigenda, ntago ntacyo barakiba, bashobora kuba afite n'izindi ndwara, ashobora no kujyayo byaratinze agapfa.
urumva rero nabwo bakwiye kwirinda nabo barapfa urebye n'umubare w'abantu bacu bapfuye nibo benshi kuko uko ari benshi abasaza mwe ngo mwihishe mu nzu mwanze kuvuga ariko rero urumva ni discipline kuko ni discipline bakuvuze bati uguma mu rugo ukaguma mu rugo cyangwa niba usohotse kora ibi ngibi ukabikora rega burya twese iyo tubikora dukurikije ibyo iki cyorezo tuba twarakirwanyije tukagitsina rwose twumvira ibyo leta yagiye ivuga tukabishyira ujye ubona iyo yahagurutse nk'ahantu nkareba nka za Rusizi cyangwa mu masoko igahagurika ikajyamo ikabagira birongera bikamanuka kubera kuko tudafite disipurine nicyo nta wundi urumva ikibazo cyayo cy'indwara si uko yica cyangwa ifata benshi ahubwo ni ukugira periyodi umuntu aba atarababara bigeze ku minsi 14 ukaba uyifite bitaragaragara ariko uri kugenda uyiherekanya n'abandi nyuma rero mukazaba benshi mwajya kwivuza ugasanga nka biriya bihugu by'i Burayi n'ahandi tujye dushimira na leta yacu kuko byahagaritse ahandi bajya kwivuza ugasanga babuze aho bashyira babarekera aho bagapfa bajya kugera bati ugasanga abantu babaye benshi baruse ibikoresho baruse ibitaro n'iki buriya ahandi niko bimera nicyo gituma bibyihutisha mu za Amerika n'ahandi buriya niko bigiye bimeze nza Butaliyani n'ahandi niko byameraga Bwongereza ugasanga babaye benshi buzuye ibitaro bavuze aho bashyira bamwe bararyamye hasi abandi barapfira abandi baba bazi ko najya hariya nanone batari umwakire kuko hariya benshi akaguma mu rugo agapfira mu rugo urumva niko byagenze buriya abakuru b'umwe abakuru bo mu Bubiligi n'ahandi barapfuye barashize nyamara icyo tuba dukwiye gushimira leta yacu ruzya iyo tuba tugakora ibyo yavuze yagize kubitangira kare ishyiraho gushyiraho na za gahunda no gushyiraho iriya lockdown kugira ngo bibe bivuze no kurinda ngo ibintu bitavane bikajya mu cyaro iyo bijya mu cyaro biba byaracitse none no kurinda icyo cyaro kintu kiranadufasha kuko cyahinze ntitwagira inzara urumva rero iyo bareka bikinjira mu cyaro tuba twaragize n'iyo nzara n'icyaro byinjiyemo na disipurine idahari cyane n'iki n'ibintu bikoresho bidahari ibintu biba byarabaye nabi ariko bashyizeho barahagarika ibintu bigenda neza rwose nicyo nabubwiraga n'inkotanyi nyankotanyi rero iyumvira igira disipurine ikumvira amategeko iyo ubikoze ntacyo nanjye wenda kugeza iki gihe ni uko ndiyo hari abakecuru bari mu byaro hari abasaza bari no mu mijyi n'abakecuru ariko cyangwa abantu bakuze muri rusange akavuga ati ye ko ntaho njya njya ko nta kindi hano n'icyo ubabwira n'icyo usanga bakwiye gukora kugira ngo barinde ubuzima bwabo ibyo ari byo ni ugukurikiza tubye wenda niba wenda kuguma mu rugo ni byiza agume mu rugo ariko niba ari ahagiye akurikiza amategeko yambare masike agapfukamunwa hari uvuga ati ndashaje simfite umwuka kecuru yaba azamuka akumva ntahumeka dore niba rero niba ageze aho ngaho akumva hari ageze ahananirwa nagira iruhande aho abandi batari aruhuke akureho aho abandi batari namara kugira ku ntuza yongera akambare agende urumva si ngombwa niba agiye akagera akareba twatsi yicaramo akareba aho abandi batari akagakura akaruhuka akabona umwuka yamara kubona umwuka akongera agashyiramo akagenda ntiyanduze abandi cyangwa ntibamwanduze urumva noneho ahageze agakaraba kuko burya iyo ukarabye ku ntoki intoki zawe nizo zikora ku munwa wawe no ku mazuru bikabigutera iyo wakarabye rero ntikaboneka ntuga niba agakuye ahandi wakarabye washyizeho n'iya rukoro ntugashyira iyo wikoze ku mazuru ntacyuba urumva ibyo ni bikeya byavuzwe tubikoze ntacyo twaba urakoze cyane urakoze uti tubikoze ntacyo twaba reka twizere ko abantu bose abasaza badukurikiye muri kiganiro n'abakecuru n'urubyiruko cyane ntidushaka ko urubyiruko rupfa ari rwo Rwanda rwacu rw'ejo ni nubwo amagara yanyu muyakunda ariko ayabariye ayo namagana kuko bagifite ibyo gukora badufite ibyo gukora bafite kubaka igihugu cyacu kandi nyine ni no kwiga discipline rwose
urubyiruko kugira ngo rugire discipline bitufitiye akamaro kurusha wende ko basanze bagira discipline urubyiruko bagize discipline ukuba ko iki gihugu bazacyubaka kuko buryo igihugu cyubakwa na discipline kuba ko ugomba gukora ibyangombwa bitari ibyangombwa ntubikore. Urakoze cyane, reka tugushimire rero ku mwanya uduhaye no kuba ukiri muzima ukomeje kwirinda COVID. Ejo bundi bambwiye ko cyangwa twahuye cyangwa nayizanye. Reka twizere ko ntayo nazanye, kandi niba nanayizanye turaza gukoresha bwa buryo bwo kwirinda, dukarabe neza kugira ngo icyatuma twandura ntikibe. Reka tugushimire, urakoze cyane. Urakoze cyane. Reka nshuti bakunzi, rero tubashimire mwe mwabanye natwe muri iki kiganiro. Nk'uko babivuga, amagara araseseka ntayorwe. Buri muntu wese aba impamvu yo kurinda mugenzi we, ntaba ari wowe, ntaba ari jye watuma uwo ari we wese ashobora guhura n'iki cyorezo kandi gikomeje kuzonga isi mu buryo ubwo ari bwo bwose, byaba ubukungu, uburezi, ahantu hose usibye no gutwara ubuzima, gikomeje kuzahaza abantu. Ntekereza ko nidufatanya twese hamwe nta cyatunanira, tuzatsinda. Ndabashimiye, ndacyari Scovia Mutesi.